Hello. Yego yego. Urani mvugo ngugo. Ubu ndimo kukumva neza gatanu ku kandi. Yego. None se nayo makuru mufitiye bana barafinda. Amakuru ni menshi. Amakuru turitegura kurahira. Ikindi ngomba gushyiraho leta y'inzibacyuho. Ubundi poro nkamurindira umutekano n'imiryango ye imigari urabizi uko yabonye n'umwuzukuru n'inshuti ze n'imitungo yabo nkayibasigasirira bose nkanabaha imyanya mu buyobozi bwacu bw'abaruda tugashinga imizi imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga ubu tuba twarashinze itsinda ry'abasenateri muri ruda twashizeho itsinda ry'abambasadazi bahagarariye u Rwanda mu bubanyi n'amahanga twashizeho imitwe yombi y'abadepite n'abasenateri twashizeho imbuga ngari y'urukiko ruburanisha abantu bose batitwara neza hari na rwa rundi rw'ibitagenda mu Rwanda rusuzuma bitagenda tubishakire ibisubizo n'ibyakwamye tubishakire amapine tusuni mu Rwanda rusuzuma bitagenda tubishakire ibisubizo n'ibyakwamye tubishakire amapine tusunikeho kidogo nabyo byihute bijye mu bindi byiza ubwiza bujye mu bundi bibe uburyohe bw'ibihekane bizakunda ngo muhe mwaka urumva byanga bikunda leta y'inzibacyuho igomba kuba muri uyu mwaka noneho nshyireho guverinoma irimo bose mbarindira umutekano abakuru n'abakiri bato bose amahoro ahinde iki kibazo cy'impunzi mu karere k'ibiyaga bigari no ku isi nkikemure ikibazo cy'umutekano muke ku bihugu duhana naby'imbibi kirangire intereho icyemezo nkoreshe diporomase gakondo imbere mu gihugu na diporomase mpuzamahanga yo kunywanisha ibihugu no gusabanisha ibihugu no gushyira hamwe kw'ibihugu u Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuyigira umurwa mukuru w'isi imipaka ivemo abantu batayaye tujye dutura uko tubishaka naho dushaka none dushinge n'imishinga hirya no hino tuvemo abashoramari bakomeye urabona n'aba bategetsi ba FPR Inkotanyi babonye ibishoro bashore hirya no hino bakore batunge batunganirwe tubarindire umutekano n'imiryango yabo n'inshuti zabo yego yego birumvikana ntabwo wajya muri perezidanse utazi kata utafite password nitwe tuzifite nk'uko tuzi imvo n'imvano ya ya ntama y'umweru yajyaga imbere ku rugamba urumva abanyarwanda nta makuru bafite icyo ni igicumbi cy'amateka twibitseho twabaruda muri headquarters ibikona urabona ko usibye n'ibikona hari n'ibindi binyoni bivindimwe byose biri kwarika mu Rwanda biri kwangiza kaburimbo ahari ibiti hafi na kaburimbo kicukiro santire hari ya sonatibu zabibona Kanombe ku biti by'i Kanombe warabibonye mu bigo bya gisirikare mu bitaro mu mashuri ahari ibiti byinshi ibyo binyoni byinshi birahakambitse cyane n'ibikona utabyirengagije n'ibisiga utunyamanza twaragabanyutse inuma z'amahoro nazo ziboneka hirya no hino n'ibindi byose ariko nitumara kurahira gakondo zose zizagaruka ku murongo kandi ku isonga yego yego natwe dutegereze twizeye kurahira kwacu niyo mpamvu twabaye dushinze inzego z'ubuyobozi zizashobora kuyobora igihugu mu buryo butangaje kandi bwiza